Yese reka twizere ko mumeze neza rero ahantu muri mugenda mudahwema gukurikira ibiganiro byacu bya Precision TV uko bwije ndetse n'uko bukeye. Twizere ko mumeze neza, aho bitameze neza tukunda kuvuga tuti no kwihangana. Uyu munsi dufite inkuru ebyiri zikomeye imbere yacu. Reka twanzikire inaha mu Rwanda. Bushari ni umuraperi mwese muzi hano mu Rwanda. Rero akomeje kugaruka rero ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kubw'ikiganiro amaze gutanga cyangwa se kubw'ibintu amaze kugenda atangaza mu itangazamakuru. Bushari yagize ati "Nanjye bwanjye ndi idini." Bushari rero ngo agiye gushinga itorero. Bushari rero uvuga ko agiye gushinga itorero ntemeranye n'abavuga ko atari pasiteri kubera ko ngo yabaye ripfumaje amazuru cyangwa se n'uburyo agaragara ku buryo bw'amaso. Hagenimana rero Jean Paul wa mama ya muziki nka Bushari ni umuraperi ukunzwe cyane mu Rwanda bitewe n'indirimbo ze zizihera benshi ndetse no gushimisha abamukurikira umunsi ku munsi mu biganiro atanga mu itangazamakuru mu bitaramo ndetse n'ahandi. Bushari rero ukunzwe mu ndirimbo zitandukanye nitwebwe iyo mwari ayikunze kandi nkeka ko ariyo ndirimbo yatumye amenyekana kugasema umwari n'ibize ndetse n'izindi zitandukanye. Mu kiganiro yagiranye mu biganiro amaze agirana n'itangazamakuru yasobanuye byinshi birimo n'amakuru yigeze gutangariza itangazamakuru yuko yabagiye kuba pasiteri. Icyo gihe akibasirwa rero n'abatari bake bavuga ko adashobora kuba pasiteri kubera yipfumuje amazuru n'ibindi bice by'umubiri cyangwa se n'uburyo umubiri we ugenda ugaragara n'imyitwarire ye. Baze rero mu pasiteri w'umutrap. Bushari yashimangiye ko ari pasiteri ku giti cye. Mu magambo ye Bushari yagize ati "Pasiteri ntabaho." Ati "Kubera iki ntaba pasiteri?" Ati "Pasiteri ntabwo arapfa wallahi." Ni amagambo rero Bushari yagiye atangaza. Ati "Ndacyariho mu mwuka wanjye n'umwuka w'Imana." Ati "Tubikora neza." Dusengera ati "Za kagibwami zakubisa gatuza ku ifarashi." Ati "Tubikora neza dusengera za kagibwami bwo afite abari kuvuga za kagibwami ati zakubiza gatuza ku ifarashi." Bushari yakomeje agira ati "Ati ni ukuzisengera zigakizwa kuko uyu mwaka turi kujyamo n'uw'umuriro." Ati "Urebye nabi washya." Bushari yavuze rero ko kuba pasiteri bidasaba kuba utoboye amazuru. Ku bijyanye n'aho rero itorero rye riri, Bushari yavuze ko akiri kurya amafaranga ye. Bushari rero vuga ko akiri kurya amafaranga yameze neza, namara kuyarya rero azereka abakunzi be n'abandi bose bazamuyoboka aho bagomba kujya bageza amaturo. Umunsi ubwo rero Bushari azamara kurya amafaranga yamaze kumushiraho nibwo ngo azashinga itorero, hanyuma rero ngo abazamuyoboka rero akajya akabarangira aho bazajya bamugeza amaturo. Ati "Itorero ntabwo nahita ndibabwira ubu ngubu kuko ndacyafite amafaranga menshi yanjye ndi kwirira." Aya ni amagambo ya Bushari. Ati "Ntabwo ndakenera amaturo y'abakristo, amafaranga nashiraho nibwo ndabatangariza aho itorero ryanjye riri. Muzane mwuzuze ibiseke ibyibo mupakire kabisa." Ati Bushari rero yakomeje avuga ko ubundi kuri we atereba idini bitewe n'uko nawe ubwe ari idini. Bushari yemeza ko nawe ubwe rero ari idini. Ati "Mbere na mbere Bushari ni umuntu abagatolika abayisilamu, sasa njyewe ndi umuntu udashaka gutegekwa n'idini." Wiyemeza yuko rero adashaka kuba ategekwa n'idini. Bushari yakomeje ati agira ati "Niba isilamu ari idini ireba ku isi, ntabwo nabura kuba umuyisilamu." Ati "Niba hariho n'abagatolika, ati nanjye ubwo ndi we." Yemeza ko kuba ariho ntahahejwe no kuba nta torero ahejwe kuba atajyamo. Ati "Rero ati njyewe ntabwo nahezwa n'ahantu na hamwe, nanjye ubwanjye ndi idini." Bushari avuga ko nawe ubwe ari idini. Mu gihe cya nyacyo rero amafaranga nawe ubwe namara kumushiraho ngo azashinga idini biri muri gahunda rwose za Bushari. Yavuze yuko rwose mu gihe kandi cya vuba agomba kuzashinga itorero. Ati "Ikintu rero kiri ku isi cyose ati ni icyanjye, haba ku idini n'ibindi byose." Aya ni amagambo Bushari avuze yuko ikintu cyose kiri ku isi ari icye. Bushari rero yateguje igitaramo gikomeye. Uyu muraperi afite igitaramo kuri wa gatandatu ku itariki ya 12 Mutarama.
kuno ku kwezi turimo mwaka wa 2022 birumvikana mwaka turimo kizabera kwirebera muri Canal Olympia aho azataramira abakunzi be bazitabira icyo gitaramo cya Show Mackenzie azagihuriramo rero nabandi bahanze batandukanye bakunzwe cyane muri iyi minsi amakuru rero menshi kuri iki gitaramo rero ubwo tuzagira te bakurikirana rero no mu biganiro byacu bizaza inkuru yacu rero tujye gusorezaho ntago ari mu Rwanda tugiye kwerekera muri Afrika y'Iburasirazuba mu gihugu cy'abatoranye muri Tanzania Professor Jay uyu numwe mu bahanzi akaba no munyapolitike mu gihugu cyo muri Tanzania Professor Jay rero arembiye mu bitaro muryango rero kaburimo ratabaza mu gutanga umusanzu kuko nta bushobozi bafite ngo uyu mu Professor Jay avurwe Honorable Professor Jay n'umunyapolitike akaba n'umunyabigo ukomeye wa Tanzania amaze ibyumweru bibe bitatu arembeye cyane mu bitaro bya Muhimbili Hospital ari muri Tanzania muryango rero wasabye abakunze we n'abanyatanzania muri rusange ngo n'abaturage bo muri Tanzania gutanga umusanzu uko bifite kuko nta bushobozi ufite kugira ngo akomeze kuvurwa kugeza ubu amakora aturuka rero muri Tanzania aravuga ko uyu muraperi w'umunyabigo wamamaye mu ndirimbo ka Hapo Vipi n'izindi amaze iby'umweru bitatu arembye mu bitaro bya Muhimbili Hospital muri iki gihe cyose amaze mu bitaro arembye kandi nta gihinduka kuryo urwayi bwe rero gatangiye gutera benshi ubwoba mu mutima nkuko ibinyamakuru bimwe na bimwe dukesha amakuru aturuka muri Tanzania byabigarutseho mu cyumweru kimwe rero ari kwishyura agera kuri hafi miliyoni ebyiri z'amanyarwanda buri cyumweru bitewe n'uburwayi bwe umuhanzire abo mu muryango we rero Professor Jay baratabaza cyane basabye abakunzi b'uyu muziki n'abamukunze mu muziki muri Afrika ndetse n'ahandi uyu bakunze ibihangano by'umuhanzi gutanga umusanzu ko bifite kugira ngo akomeze kuvurwa kuko ubushobozi bwo bwamaze kuba buke muhanzi rero witwa Mwanafa uyu ni muramuzi wo muri Tanzania akaba n'umunyapolitike ukomeye wabaye umudepite uhagarariye agace kitwa Muheza muri 2022 muri 2020 yifashije urukuta rwa Facebook rwe nawe yagaragaza ko uyu muhanzi mugenzi we Professor Jay arembye kandi ubushobozi bwabaye buke aho amafaranga akenewe ngo avurwe akomeje kwiyongera amafaranga umunsi ku munsi agende yongera bitewe n'uburwayi bukomeye uyu muhanzi arwaye uyu mugabo rero wabaye umudepite uhagarariye uyu mugabo rero yabaye umudepite ahagarariye Mikumi agace ko muri Tanzania kuva mu gushyingo kwa 2015 kugeza mu kwakira ku kwezi kwa 11 2020 rero Professor Jay urwariye rero aho ngaho muri Tanzania muryango uri kumutabariza kuko uyu Professor Jay ubuzima bwe buri kugerwa ku mashyi reka tubashimire rero twizere ko mugenda munongerwa n'ibiganiro byacu bya Precision TV igende bagezaho umunsi ku munsi icyo tubasaba hano gukora likes share ndetse na subscribes kugira ngo ibiganiro byacu by'ubutaha rwose bitazajya bibaceka ndabashimiye cyane gereka duhure ku munsi wejo nditwa Kevin Nyirigira murakoze mugire ibihe byiza.